ibi byemezo dufata abaturage twese tubyumve kimwe kandi abantu bazavugambira ku byo abanyamakuru muvuze abantu byumva cyane radio zigera kure televiziyo zigera kure ndetse nabandika iyo umuntu handitse inkuru mu kinyamakuru abantu barayisoma kurusha uko wenda n'umuyobozi w'akagari yajya kuri mu kagari akazenguruka avuga ndagira ngo nongere mbasabe uko mwakoze akazi keza mureke dukomeze tugafatanye twigishanye twigisha abaturage bacu twibukiranye bimwe tuba tunabiza ariko hakazamo icyo nakwita kurangara bimwe mu bibazo polisi yavugaga umuntu aza agapfukamunwa mu mufuka agafite yabona umupolisi agashyira ku munwa nuko mu by'ukuri aba agafite anyuranye no kuvuga ngo narakennye sinakabonye ariko iyo ubonye umuntu agenda agapfukamunwa yakwikanga umuyobozi w'umudugudu akagacumara agashyira ku munwa nuko yari agasanganwa mureke rero nk'abanyamakuru dukomeze dufatanye kwigisha kandi kwigisha ni uguhozaho ntabwo tugomba kurambirwa iki cyorezo kiratwugarije cyugarije isi yose ndongera ngaruka kuba kubibutsa ko nanone abanyarwanda bose n'ubwana turi kumwe n'abanyamakuru turi ubwana n'abanyarwanda bose uru rugamba tufatanye kurwanya covid tube tuzi ko ingamba zifatwa ndabisubiramo tuzifata twashyize ku bunzani ibyo rero tubyitaho tukareba uburyo ubucuruzi bwakomeza niyo mpamvu ujya umuntu twumva twavuze ngo ingendo zirabujijwe ariko ntituzi ibicuruzwa kugenda kuko tuzi ko intara zikeneye guhahirana ariko ntitwibikiranye ko tuzi ngo ibicuruzwa bigende kandi imodoka igende abantu batarenze babiri ipakiye ibicuruzwa he kujyamo batanu kuko ntawe tuba turimo guhima tuba twima twebwe nk'abanyarwanda niba uri umucuruzi twakubwiye ngo curuza ujyana n'abantu babiri twari babiri nyine hanyuma upakire ibicuruzwa bive mu ntara bijye mu yindi ni icyo kintu ndita kubahiriza amabwiriza mureke tuyubahirize kimwe twese kugira ngo turi ku ikintu twakivamo ikindi cyagaragaye ngira ngo abayobozi hano bagiye bakivugaho ariko reka nongere nagisubiremo turimo kugenda tubona abantu banduza abandi babishaka ndagira ngo rwose abanyarwanda iyo ubwo butumwa babwumve kuki wakwanduza abandi bishaka ingero polisi rero zifite nyinshi aho umuntu bamupima bakamubwira turarwaye jya mu rugo wicare ejo polisi ikamufata atwaye tagisi atwaye abantu itwaye tagisi bushobora kwira utwaye abantu 200 bitewe n'aho umwe mukuru umujyana ahandi ni gute utwara tagisi bamaze no kumva bavuga ariko uri positive urarwaye nturwaye nturembye ariko ufite icyorezo genda ubabarira abantu nawe uruhuke ubanze unakire ugatwara tagisi mu by'ukuri ubwo dufata nk'umuntu urimo gutera abandi bantu urwaye ubishaka kuko ukize umuntu muri tagisi yawe ufunze ibirahure mukuye muri karitsi mujyanye mu yindi bikoze utwa abantu 4, 5, 6 murumva umuntu urwaye tagisi abantu banduza ku munsi ntabwo ari ibyemezo nk'uko navuze ngitangira bireba ubwo bw'ubuzima gusa tureba urwego rw'ubuzima tukanareba n'ubuzima busanzwe bw'abaturage imibereho abaturage baraho bati ese abahoze bandika bati muturinde lockdown ntabwo ari ukuvuga ngo muyiturinde nk'aho ari leta ibafatira lockdown turabishyira ku munzani buri gihe tukareba ngo ese iyo lockdown ibaye biragira izindi ngaruka n'uko imibereho isanzwe ngira ngo mwabonye mu mwaka ushize icyorezo kizamo hagati iyo twakoraga lockdown twashyiragaho na gahunda yo guha ibiribwa abaturage ndabyumva ko umuntu avuga ati ibiribwa wahawe ntibingana nuko wagiye gupfa gasa ukishakira ukihahira ariko nta kundi bemeze aho kugira ngo none ugere ku rwego wabura uwawe mu rugo agapfa wareka gukora gato tukaguha ibyo leta ishoboye kuguha bitangana nyine birumvikana ibyo ari kwihahira ku giti cyawe ariko twarabikoze kandi birakunda rero kuvuga ngo turi lockdown ntabwo ari ukwibarinda ni ugushyira ku munzani ibyo byose ariko nk'uko ndagira ngo mutumva ko kuba tutayishyizeho uyu munsi ari uko twayibarinda nk'uko mwabidusabye oya nawe yashobokaga ariko dushyira ku munzani bivuze rero ngo dukomeze twirinde niyo lockdown ishobora kuzagira ikongera ikaba bitewe n'uko imibare yazamutse ntabwo rero twumva yabanditse ngo muturinde lockdown ahubwo dushyira ku munzani tukaba dutese imibare uko ingana uturere imibare yagaragayemo mibi ese nitukoramo iki gikorwa bihari icyo byagabanya nitugabanya amasaha y'ingendo tukabirira byose tugasohora imyanzuro niyo mpamvu ubona hari igihe tubisobanura nyuma y'ibyumweru bibiri tukabanguriza amarindi by'umweru bibiri ariko byakomeramo hagati tugafata na nyuma y'icyumweru kimwe tukagira ibyo duhinduramo cyane cyane iyo twaba twabonye bizana ubwandu cyane